iyo witegereje imiturirwa ishashagirana isa n'izamuka mu butaka buri munsi ukareba ikoranabuhanga ririmo gukora ibitangaza hanze aha bihita biguha igitekerezo cy'iterambere tuzaba dufite mu myaka igiye kuza. Aba injeniyeri bahazaza bazubaka iryo terambere uyu munsi bari muri Kivu Hills Academy, ishuri rya tekinike imyuga n'ubumenyingiro rikorera ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu mu karere ka Rutsiro. Ni ishuri ryigisha ubwubatsi bw'inzu building construction, ihuza nzira rya mudasobwa n'ikoranabuhanga rya murandasi networking and internet technologies ndetse n'ubukerarugendo cyangwa se tourism. Byigisha kuva mu mwaka wa kane kugera mu wa gatandatu, uharangije asohokana impamyabushobozi y'amashuri yisumbuye muri tekinike n'ubumenyingiro. Ushobora kuba utari ubizi ariko bamwe mu ba engineer barimo gukora akazi keza hano mu Rwanda bize muri Kivu Hills Academy, kubera ko hano batsindisha ijana ku ijana bakohereza umubare munini w'abanyeshuri muri za kaminuza. Iri shuri rifite abarimu baminuje mu mashami atandukanye kandi rifite ibikoresho n'ibikorwa remezo bifasha mu gutanga uburezi na tekinike bigezweho, rikanita ku mibereho myiza y'abanyeshuri kubera ko rifite ibibuga by'imyidagaduro bifasha abanyeshuri kuruhuka no gukuza impano zabo. Niba ushaka ko bakubikira umwanya, hamagara kuri 0785 68 71 73. Ushobora no gusura urubuga rwa internet rw'ishuri y3@kha.ac.rw cyangwa se y3@ariserwanda.org.